Dufite n'umu executive ushaka ko siporo scolaire itezwa imbere mu murenge wa Busasamana. Uwo mvano uvuze rero ari mu bantu batumye ikipe iva aho iri ikagera aho yari igeze muri uyu munsi. Dufite rero uburyo bwo gufatanya, dufite uburyo bwo gufatanya iyo abayobozi b'ibigo bafatanya n'abantu bashinzwe gutoza amakipe, abashinzwe gutoza amakipe nabo babishaka. Ese muri make usanga hari ishyaka ryo kugira ngo amakipe, cyane cyane y'abana bakiri batoya mu murenge wa Busasamana, azamuke kandi atere imbere. Ubona se hari abasore bafite impano koko, cyangwa ubwo ni mu cyaro? Barahari cyane, kuko uretse n'aba bana bakiri batoya, twe turakina n'abasore b'iwacu, bakina bakagera ku rwego rw'akarere, bakanakina kuko bikagaragara ko ari abakinnyi bashaka kugira ngo bateze imbere siporo scolaire. Imbogamizi muhura nazo ni izihe? Oh, bo, imbogamizi, ntawavuga ngo imbogamizi zirahari nk'uko abantu babitekereza, ariko iyo witegereje neza usanga ni uko ari abana bakitangira uwo mukino, ni abana bagifite ibintu byo kuba bakiri aho ngaho nyine hatatejwe imbere mu bintu bijyanye na siporo, ariko buhoro buhoro abantu baragenda babikemura. Ufite ubunararibonye, amashuri Kagame Cup, iri rushanwa rivuze Oh, ikintu gikomeye ni ikihe? Ni uko burya iyo abanyeshuri bumvise yuko na Nyakubahwa Perezida wa Repubulika abifitemo umurava wo kugira ngo abana bakine, abanyeshuri barishima cyane. Binatuma bavuga bati: "Ntabwo ari twebwe turiho twenyine, ntabwo turi kumwe n'abayobozi b'ibigo, ntabwo turi kumwe n'ab'imirenge, ntabwo turi kumwe n'abakarere." Bavuga ko bari kumwe n'abantu bose b'igihugu, ku buryo mbese bumva yuko banashaka ko icyo kintu kibabamo, ku buryo nabo bazagera ku rwego rw'igihugu, cyane cyane ab'iwacu. Tuganira na bamwe mu bakinnyi baturutse kuri kiriya kigo cya Huye ruguru, batubwiye ko bafite imbogamizi za uniforme, imyenda yo gukinisha ndetse n'inkweto. Mugiye kubikora iki? Icyo ngicyo baravuga bati uniforme iyo zimaze igihe, ukwezi, amezi 2, amezi 3, bavuga ko ishaje. Ariko buri gihe twebwe buri mezi 3 tuhindura imyenda yo kugira ngo abana bambare, ko ntabwo nta myenda bakinana amezi 6, umwaka, oya, ni amezi 3 tukaba duhinduye uniforme. Ababyeyi barabyumva, ababyeyi babo? Kugira ngo ababyeyi bacu babyumve ni uko abantu babishinzwe babishyiramo imbaraga. Ubwo rero iyo dushyizemo imbaraga ababyeyi barabyumva, kuko iyo baba batabyumva ntabwo baba baduhaye abana babo ngo baze, cyane cyane ko turi muri weekend. Iyo turi muri weekend rero ababyeyi baba bafite uruhare runini ku banyeshuri, ariko kugira ngo umubyeyi yemere ko arekura umunyeshuri ni uko babyumva. Abanyamujyi, ibigo byaha mu mujyi bumvaga ko ari bo iwabo muri Brazil bafite buri kimwe cyose. Ndagira ngo turatire umurenge wa Busasamana. Busasamana ejo tuzahabona abakinnyi badasanzwe? Yabamo, ni uko nyine ntawuhindura izina, naho ba Messi nabo barahari. Hagize uhindura izina wo Busasamana twagira ba Messi pe, barahari cyane. Nk'ubu ngubu dufite ba Jamari b'abahanga bakina neza. Hita izina. Sindi Hita izina. Nita izina ry'abo bakinnyi se? Hita izina. Oya. Ukurikije. Busasamana ukurikije impano. Ni pépinière y'abakinnyi. Oh, karakoze cyane. Nawe urakoze. Muzehe, murakoze. Murakoze na.